Ndabashuhuje, ni umuhungu wanyu Ismael Mwanafunzi wa kabiri. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uyu musitari, uyu mwana ufite impano idasanzwe nka Danny Dollar. Ari kubica bigacika. Ni umwana w'Umunyarwanda, ari kubica bigacika kuri YouTube, kuri TikTok. Ni umubyinnyi mwiza, akaba n'umuhanzi mwiza. Aririmba indirimbo yayindi wumva n'umwana w'uruhinja arayumva akahita asinzira. Uyu ni umuhanzi ufite ijwi ridasanzwe. Yaje aje nkwibutse, wowe utari wakora subscribe kuri Karimagezi Comedy, kora subscribe. Umwana wa mbere mu Rwanda ufite impano idasanzwe, ukunzwe n'Abanyarwanda bose. Nta Munyarwanda wumva atumva indirimbo ye. Buri Munyarwanda wese yumva indirimbo y'uyu musore bita Danny Dollar. Niba nawe ufana uyu muhanzi Danny Dollar, byandike muri comment, wandikemo ngo "Mfana Danny Dollar", yuko uyu ni icyamamare, ntawe utamuzi. Ni ikirangirire, ni ikimenya bose muri uru Rwanda utamufana. Nawe nimba uzi yuko ufite inshuti yawe, ukaba ubonye kino kiganiro kigushimishije, gisharingira inshuti yawe nayo ikirebe. Nje mwabanye na Ismael Mwanafunzi wa kabiri. Andika muri comment nimba ufana uyu muhanzi cyangwa se wishimira ibikorwa nkora kuri iyi channel yacu ya YouTube, ari nayo yanyu, kugira ngo munshigikire, uyisharinge, ukore subscribe kugira ngo ikiganiro cyacu cya buri munsi ntikigende kigucika. Ikindi kandi, aho ngaho uraba umfashije, uneye inkunga ihambaye cyane. Kandi abantu benshi ndabashimira mwe mwakoze subscribe, baje kuzuza 3000 by'abasubscribers, bikesha mwewe. Ikindi kandi ni mwewe mbikesha. Ukeneye kwamamaza ni 0733. Ukeneye ubundi bufasha wahamagara kuri iyo nimero bagira aho ngaho gatanu. Kandi ya ikindi kandi, ngiye guhora indirimbo yanjye, muzamfashe muyishigikire, ya Rayon Sport. Izasohoka mu gihe umupira wa Rayon Sport uzaba ugiye kuba, izasohoka kuri iyi channel yacu. Nizere ko muzanshigikira, mubitangaze no ku bandi. Nanjye nshaka guhinduka umuhanzi w'icyamamare, nanjye nkazangendwa mvuga mu mihanda "Rayon Sport oye oye oye". Nimba uzi ko ufana Rayon Sport, ntuzacikwe n'aka kantu. Ya nizere yuko muneze amatwi gatanu ku kandi, kandi munanshigikiye uyu muhungu wanyu Danny Dollar. Kandi nizere ko nawe mumukunda, yuko n'icyamamare ntawe utamuzi. Ubu ngubu kame nigiriye mu gasantere kuri iri kijumba bro.